abantu bari online bambwiye ngo Aimable aze gucuranga, kuba waje ukubahiriza icyifuzo cyabo nabo baguha ifaranga kuko babisabye, baravuga ngo bakeneye kumva umukunga wa Aimable. Rero iki cyumweru ni Aimable, namwe mu mubibemo amaturo kubera kuko ajya abafasha. Haleluya! Imana iratubwira ngo Satani ngo yateje umusemburo w'abafarisayo mu bantu, ugera mu bayumbe batangira kuza bikora ibyo batari byo, bamwe bagatwara ibintu kubw'uwo musemburo bakabyitirira Imana, kandi Imana ntizayitwaza ibintu bitari byo. Umwami Yesu yampaye yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, amasezerano Umwami Yesu yampaye yose yose yose. Haleluya. Amasezerano Umwami Yesu yampaye yose yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba. amasezerano Umwami Yesu yampaye yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba. amasezerano Umwami Yesu yampaye yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba, yose yakomere shashe imbaraga z'umusaraba. amasezerano Mana bamugisha cyane yose haleluya ayi yose haleluya
yose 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 yayakomere sezeye imbaraga z'umusaraba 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 ndategereje bidategereje gusingira icyo wambwiye ni kenshi nakumvise umutima wawe urakwizeye ndategereje bidategereje gusingira icyo wambwiye ni kenshi kenshi nakumvise umutima wawe urakwizeye ndategereje bidategereje gusingira icyo wambwiye ni kenshi we baba we kenshi nakumvise umutima wawe kwizeye amasezerano yawe mwami we reneza imitima bakwizeye mwami we
Bwana sifiwe. Timuruzi ibi byose birimo ibintu bibiri, birimo guha Imana icubahiro no kuyiramya no kuyikunda, ariko ikigira kabiri birimo n'inyungu zacu, kudukiza indwara, gukuraho imisozi, ubukene, indwara n'ibindi. Aka gace gato tugiye gusubizamo. Wova imuhira ukananirwa kuba nkukorogana n'iyo ntebe gatoya, ngo wibwire uti wantebewe turakoroganye gato, reka mbe ngusiga urigira gute, ndagaruka ngusange kugahayo ntahusha, ndagaruka ngusange hano. Niko haleluya. Ibintu Bibiliya izivuga yaba twabyumvaga. Bibiliya nimba ivuga ngo ikidendezi iyo cihindurizaga, ngo wirukaga mbere. Ese muzamubwira ngo tuzasubira muri Israel kuri Bethsaida? Ni hano dore ikidendezi ngiki. Niki. Uhagurukane n'ubwo buto ufite, uhagurukane n'indwara ufite, uhagurukane n'ikibazo ufite, giterure. Uranga kugiterura kiraguterura mu gutaha. Reka nkubwira amakuru. Uranga kukigondamira kirakugondamira usokera hano. Ngaho wa subira. ari ni senta shizeho tari yayindi Kandi nanje nayo shaka kandi hanyuma bacomeka ico kibazo bavuze ugikandagire mu izina rya Yesu. Yego. Vuga cyane ngo amen. Amen. Haleluya. Atukuzwe milele daima. Zamura amaboko y'umugoroba nawumvishe kare. Umugoroba ni mwiza. Harigeze ugera mu materaniro ukumva ameze neza. Ukumva amateraniro ameze neza ukiyakandagira. Kandi amateraniro ntazaba menshi kubera ntazaba meza kubera ubwinshi, ntazaba meza kubera ubuke, azaba meza kubera ko hari ubushake bw'Imana, gusa hari ubwiza bw'Imana. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe. Tuzamure ibiganza ubwira Imana ngo Mana, aya materaniro ambera amateraniro meza, kandi amateraniro agere mu byanje, yivange n'ibyanje. Yego. Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ufite icyifuzo naje ndagifite. Dutere izi haleluya tubwire Imana ngo Mana kemura. Tuzamure Imana ibiganza. Uwa gatanu dufite amasaha 12 yo kuramya no guhimbaza Imana kuva saa 12 z'umugoroba, turirimba dushima Imana ko Imana yaduhinduriye amateka. Tuzamure ibiganza tere haleluya 3 hanyuma Aimable asubizemo. Haleluya! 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 Tuvuge cyane ngo amen. Amen. Ubishoboye haguruka tuzamure ibiganza duhagaze dushima Imana. Tubaze tuyivugirize impundu cyane. Tuyivugirize impundu yo Mana. Yo Mana izayumva gusenga. Anajibu maombi. Haleluya! Haleluya! Zamura amaboko yazamure cyane. Haleluya! Haleluya! Bwira muri kumwe ngo akira igisubizo. Akira igisubizo wasenge. Akira. Subiza ngwino Aimable ngwino. Ahandi warugeze kwiruka. Akira igisubizo uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Akira gukira indwara wari urwaye mu izina rya Yesu. Buri wese azamuka ahagaze uhimbaza Imana.
Haleluya. Ndagira ngo hari umuntu utera haleluya. N'ubundi baravuze ngo ndaza kwisoba. Iyo abantu bavuze ngo uraza kwisobanura impamvu yatumye ukererwa, nari buvuge n'ubundi. Byageze nka saa 9 byutse sanga nagize grippe. Kubera ko nyari buyobora amateraniro ya kabiri, ntinya gufata imiti kubera ko iyo nyifashe iragusinziriza. Noneho mvuye muri service ya kabiri nyageze mu rugo mpita mfata imiti, nyifashe nyumva iciye intege ngira ibitotsi ndaryama. Ubu ndicuye mpita nza, ariko ari ukugira ngo mbe mu materaniro. Yabivuze Konfi ngo hari igihe tujya turebera amateraniro gukora kw'Imana mu bwinshi bw'abantu. Yewe ku cyumweru turi mu gitaramo cya Larume tugiye gusoza, nari mfite ikibazo cyari kindemereye cyane, nabonaga nkabona nta nzira. Muri cya gisirimba cya nyuma cyaha ngeze hariya hansanga umwana w'umukobwa arambwira ngo asengera muri Hope ku Gishushu, ngo yari ari mu masengesho, ngo umwuka aramubwira ngo ja muri Fosco ya mu gitaramo. Turimo gusirimba hariya arambwira ngo umwuka yamubwiye ngo message yari yanje, ambwira neza neza ibyo nyari nkeneye. Kandi ndibaza hari mu gisirimba cyanyuma nta bantu benshi bari barimo. Nimbuze utegereza ngo Imana izokora kubera kuko iyi sare yuzuye, urahushije. Amagambo akomeye Yesu yavuze yayabwiraga umuntu umwe, akagira impact ku bantu benshi, ariko yahereye ku muntu umwe. Abantu bari online bambwiye ngo Aimable aze gucuranga. Kuba waje ukubahiriza icyifuzo cyabo, nabo baguha ifaranga kuko babisabye, baravuga ngo bakeneye kumva umukunga wa Aimable. Rero iki cyumweru ni Aimable, namwe mu mubibemo amaturo kubera kuko ajya bafasha. Haleluya! Ongera rero twongera iminota muyobozi wa gahunda, kubera ko Imana yanshoboresheje rero nkaza mu materaniro turakomeza na gahunda. Ndagira ngo mshemaba noneho uracuranga cyane. Ngaho curanga. Hey, hallelujah. Aye, wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye. Ayiwe baba we, wagendanye
natwe w'Imana ya Isiraheli we. Ugira neza byiringiro bizima we urahambaye. Ugira neza byiringiro we. Wagendanye natwe byiringiro we. Amashi kwa Yesu, amashi kwa Yesu. Duhaguruke twese tuzamure data ubwiza. Etienne atambuke turafatikanyije na bene data babiri bari kumwe mutambuke na Espoir. Muze hano muri abayumva.
tuzamure data ubwiza twese. Hallelujah. Haleluya. Amen. Tuzamure kandi dutange za haleluya. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Amen. Tugire uchaka. Tugiye gutarama. Bwira mugenzi wangu tugiye gutarama. Amen. Kandi turasengera ibyifuzo. Hallelujah. Uyu mugoroba Imana Isiraheli yitangura. Tuzamure kandi shout za roya zingana. Hallelujah. Tuzamure ibiganza twese. Hashimwe Yesu watsinze Satani. Amen. Tuzamure kandi. Hallelujah. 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 Karibu kubariri. Bwana sifiwe. Amen. Reka mwakire kuri za haleluya. Do Imana icubahiro. Tuzamura ibiganza. Turatarama mugoroba. Haleluya. Kandi muzumve sinzi ico hanuriye ubugingo bwawe kubw'iki gitaramo. Savene boromenegari. Gusa wakira ibitangaza kubera ko uyu munsi twawusabiye ku Mana. Ndazi ko hari icyo Imana iza gukora. Trabre desije des accords. Ça fait professation des juges des ararides. Hallelujah. Hallelujah. Itangazo ritari ry'ikanisa ry'igitaramo. Hallelujah. Amen. Umwuka yatubwiye ngo uyu mugoroba abantu barakira imbaraga z'ubushizi bw'Imana. Professation des accords. Ongera uzamura ibiganza duha Imana icubahiro. Savene monde. Terrar de tendre de feza forme rega. Uri imbere Shaone gare de bandre. sinzi ibyo uri mu Rwanda nabyo. Sankine mere gare de Ariko bonda. uyu mugoroba Baragazima. Umwuka yatubwiye turimo dusengera iki gitaramo ngo abantu Toveza barakire izo mbaraga z'ubushizi bw'amanga kazazindi babagabo bagarukanye babiri. Ancossivation de bonda. Aravuga ngo twagezeyo ibyo twabonye Ta mene. biteye ubwoba ariko twe Muro w'Imana ni wake. bari bambitswe umwuka wo gushira amanga. Haleluya. Hallelujah. Baravuga ngo Imana nimba itwishimiye tuzabarya nk'imitsima. Kweli. Baravuga nimba Imana itwishimiye tuzinjirikana. Tuzagerayo. Uyu Iyo mugoroba Imana ikugenderere. hahandi wananiwe kwinjira. Yego. Hanyuma twe turi abayumbi ikorari vambayeho sindabiyo mu ikorari muririmba ikorari nimusoza ikorari abayumbe musigare duhudumiye umva umwuka tugiye gusenya muri uyu mugoroba tugiye gusenya umwuka. Haleluya. Umwuka hari n'icyo Imana yatubwiye twebwe iyo tujya gukora ikintu tubanza gushira Imana imbere ikaduha ibintu ku rutonde. Haleluya. Haleluya. Ça fait. Imana icubahiro. Hanyuma ikorari nimusoza kuturirimbira iyo ndirimbo pastor yasabye duhudumiye. Haleluya. Yego. Duhudumiye N'umushitsi uvuye Uganda n'umuririmbyi ararimba sebeni zibiri atuje imbere muzi. mu ndirimbo y'abayumbe dusoje iyo korari turababwira icifuzo turi buze guhudumiyaho dufashe umwanya wacu w'abayumbe. Ririmba iyo korari hanyuma tubahe amaelekezo tugiye gutaramira. Haleluya. Tugiye guhudumiya abayumbe n'abaririmbyi mwogumaho tugafatanya tugahudumiya cyangwa se tugatarama. Hari akantu bita umusemburo. Ejo bundi twari kumwe n'aba bagabo mu ivugabutumwa bombi. Imana iratubwira ngo Satani ngo yateje
umusemburo w'abafarisayo mu bantu ugera mu bayumbe, batangira kuza bikora ibyo batari byo. Bamwe bagatwara ibintu kubw'uwo musemburo bakabyitirira Imana, kandi Imana ntizayitwaza ibintu bitari byo. Bwana sifiwe. Haleluya. Zamura ibiganza biheke, tubanze dusenye uwo mwuka, uwo musemburo tuwukubite, kandi uwukubitire mu mutwe, kubera ko wanahishutse cyangwa se iryo buye ryagaragaye rimena umutwe. Haleluya. Haleluya. Zamura ibiganza duhe Imana icyubahiro. Haleluya! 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 Uwo musemburo turawusenye mu izina rya Yesu. Abaririmbyi barimo kwikora ibitari byo. Bwana sifiwe. Uwo musemburo witwazaga turawusenye, ahasigaye ugiye hatwikuruye, uzagaragara. Haleluya. Haleluya. Abayumbe barimo kwitwaza ibintu kubw'uwo musemburo turawusenye, ibintu bigiye wasi, uzagaragara. Ushiremo inanga, kandi ntushiremo twa tundi two gusimba cyane. Uje muri baze utinde kumukunga duhudumiye. Bwana sifiwe. Amen. Uje nitwe twamuhamagaye, yaje mu izina ry'abayumbe, ndi muhudumiye aho muri musenye ibyo bintu biri imbere yanyu, kandi winjirane ubushizi bw'amanga. Ngaho tuweze nose matuje imbere. Haleluya. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Mwami wacu Yesu agiye kuza, turavuga ibimenyetso byo kuza kwe. Haleluya. Azaza vuba nk'umurabyo ntazatinda, natwe tuzamusanganira mu kirere. Abafite agakiza k'amaraso ye, nibo bakineza ubwiru bw'ibyahanuwe, biri mu ijambo ryahumetswe n'Imana, babisobanurirwa n'umwuka w'Imana. Yesu azaza kujana be akure muri iyi si. Haleluya. Azadukiza urupfu we, tuje kubana nawe mw'ijuru we. Hoziyana, wino mwana wa Dawidi. Hoziyana, Hoziyana, Wino mwana wa Dawidi. Hoziyana, Hoziyana, Wino mwana wa Dawidi. Hoziyana, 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 Wino mwana wa Dawidi. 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 Hoziyana. Hallelujah! Hoziyana, Wino mwana wa Dawidi. Hoziyana, Wino mwana wa Dawidi. Hoziyana, Wino mwana wa Dawidi. Hoziyana, mwana wa Dawidi. Hoziyana,
Hosiyana, ngwino mwana wa Dawidi. Hosiyana, Hosiyana, silalo, sobela, Hosiyana, ngwino mwana wa Dawidi. Gwino data, gwino tugerereza Mana yo mwisho. Hosiyana, gwino mwana wa Dawidi. Hosiyana, Hosiyana we, gwino mwana wa Dawidi. Hosiyana, Hosiyana, Abdullah Silalo. ¿Dónde la cena está arriba? ¡Elo estará! ¿Dónde escribe mari? ¡Gwino Yesu! ¡Gwino justa! ¡Gwino fubafu! Gwino Yesu! Justa, tala!